Ese izi nzozi zo kurota umwana muto w'uruhinja wigeze kuba wazirotaho? None se nyuma yo kuzirota wumvishe umeze ute? Wumvaga unezerewe cyangwa wari ubabaye? Ahubwo se wifuza kumenya izi nzozi nimba zaba ari mbi cyangwa se ari nziza? Niba warazirose cyangwa se hari inshuti wawe wakwiye ko wigeze kuba yazirotaho, ni byiza ko wakumva kino kiganiro kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye. Nkwibutsa ko izi ngizi ari zimwe mu nzozi zikunda kurotwa n'abantu benshi bagiye batandukanye, kuko muri komenti byakira kenshi cyangwa se nakira komenti nyinshi bambira ngo basobanurire inzozi zo kurota umwana muto, ngo ugasanga umuntu arose umwana kandi mu by'ukuri atamufite cyangwa se atanatwite. Ubwo rero wowe wifuza kumenya byinshi cyane kuri izi nzozi zo kurota umwana muto cyane, icyo nkusaba cyangwa se icyo nkwifuzaho ni ikintu kimwe cyonyine gusa, ni ukuba wakanda subscribe hano kuri Dream Zone TV show. Ni ukuvuga ngo twabashije kuba twabura channel imwe twakoragaho mbere, rero turi kugenda twimura amadeo. Nuvuga ngo aho mugomba kuba mwakanda subscribe ni kuri Dream Zone TV show, naho iriya TV ya mbere ya Gato Challenge ntago igikora kabisa. Mwese mubyumve kandi mubashe kugenda musapotinga ino Dream Zone TV show ibashe kuba yagera kure cyane. Reba ko wakanze subscribe, urebe ko wakoze share kugira ngo ibiganiro bigere no ku bandi bantu benshi bagiye batandukanye. Kwibutsa ko njyewe ndi Aizo, umusobanuzi w'inzozi zanyu mu buryo bwimbitse kandi bwumvikana neza cyane. Komeza ugume hano kuri Dream Zone TV show, ukomeze kugenda umenya byinshi kandi wumva byinshi bigiye bitandukanye kuri za nzozi zose mugenda murota. Ni byiza ko ugomba kujya muri komenti ukanyandikira ukambwira ati njyewe narose ibi n'ibi, mfasha unsobanurire kandi sinjya ntinzamo mpita mbikora direct ku buryo muhereza ibisubizo bigutera kuba uwanyurwa neza cyane. Ngaho ukanda subscribe umuhereze inkuru yose. Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese mukunda mukanakurikira Gato Challenge kabisa, nizere ko aho muri mukomeje kugenda mukubwa neza cyane. Njyewe nitwa Aizo, umusobanuzi w'inzozi zanyu mu buryo bwimbitse kandi bwumvikana neza cyane. Nkwibutsa ko iyi ngiyi ari Gato Challenge TV, ya TV ibagezaho ibiganiro bijyanye no gusobanura cyangwa se gusesengura inzozi mugenda murota. Wakwibaza ngo ese uyu munsi tuje kuba twaganira kuki? Uyu munsi tuje kuganira ku nzozi zikunda kugaruka kenshi cyangwa se abantu benshi bakunda kugenda barota. Izo nzozi nta zindi, ni ukurota umwana muto w'uruhinja cyangwa se kurota ubona umwana muto cyane, babandi bajya bitwa uruhinja. Yes, nizo nzozi tugiye kuba twavugaho kuri uyu munsi wa none. Twibaza ngo ese bisobanuye iki? Ese izi nzozi mu busanzwe zivuga iki? Ese nimbi cyangwa ni nziza? Ibi byose ndetse n'ibindi uri kugenda wibaza, ndaje ngo nkufashe kugenda ubisobanukirwa neza cyane akantu ku kandi. Reka ntangire ntatinze tugenda dusobanura ibisobanuro muri rusange. Umwana w'uruhinja ni ikimenyetso cy'ubuzima bushya, ubusugire, ubwirinzi no gutangira ikintu gishya. Mu nzozi uruhinja rushobora kugaragaza igitekerezo gishya kitari cyakura, cyangwa se nanone urugendo rutaratangira neza, cyangwa intego nshya utangiye gutekerezaho. Bishobora kandi no kuba ikimenyetso cy'umugisha uri hafi kuba wakugeraho, wenda nk'igitekerezo cy'ubucuruzi, akazi gashya, cyangwa se impano idasanzwe izahindura ubuzima bwawe. Nizere ko muri kugenda musobanukirwa neza cyane izi nzozi zo kurota umwana muto cyangwa se umwana w'uruhinja. Reka tugende ku ngingo ya kabiri twumve uko naho bagenda badusobanurira neza cyane. Ngo kureba uruhande rw'umutima cyangwa se uruhande rw'imbere mu mutima. Hari igihe kurota umwana w'uruhinja bivuga igice cyawe gikeneye kwitabwaho, nko mu byiyumviro cyangwa se amarangamutima. Bishobora kandi kuvuga yuko wumva ushonje urukundo, ukeneye cyangwa se ukumbuye kuba wahabwa care. Nanone kandi iyo urose cyangwa se ubona umwana ubabaye, wenda arira cyane cyangwa se arwaye, bishobora kuba igishushanyo cy'agahinda, intego nke cyane nyine, cyangwa se umutima ufite ibikomere bigiye bitandukanye. Reka tugende hano ku ngingo ya gatatu naho twumve icyo bagenda batubwira. Ngo kureba ku ruhande rw'ukuri kugaragara mu buzima. Yes, kureba ku ruhande rw'ukuri rugaragara mu buzima. Kurota uruhinja rimwe na rimwe bivuga akazi gashya kazagusaba kwitonda ndetse no kwihangana.
Niba warigeze kurota uri konsa umwana cyangwa se ubona uri kugenda umwitaho, bishobora kuvuga yuko hari ikintu runaka mu buzima bwawe kirimo gukura buhoro buhoro, kandi gikeneye kuba cyakitabwaho cyane cyangwa se gikeneye uruhare rwawe. Ku bagore batwite cyangwa se bifuza kwibaruka, izi nzozi zishobora kugaragaza amarangamutima yabo ajyanye n'iryo sezerano cyangwa se ajyanye n'ibyo bihe baba barimo cyangwa se bashaka kuba bagenda binjiramo. Reka twifashishe ingero zishoboka dusobanure neza bitewe n'uko izi nzozi zigenda zikwigaragariza iyo urimo ugenda uzirota. Kurota umwana useka bishobora kuba ari ibyishimo n'umugisha uri imbere cyangwa se uri hafi yawe. Naho kurota umwana urira, ibi byo bishushanya yuko hashobora kuba hari ikibazo cyangwa se uburwayi mu bitekerezo byawe cyangwa se mu mishinga yawe uba ugenda upanga cyangwa se ugenda ukora. Kurota ubona uri kurera cyangwa se uri kwitaho umwana utari uwawe, wakwibaza ngo ese byo bishatse kuba byavuga iki? Aho ngo ushobora kuba uri kwitwaza umutwaro utari uwawe cyangwa se ukeneye kugabanya inshingano zitagikwiye. Kurota uta umwana cyangwa se kurota uri guta umwana, ibyo bishobora kuba ari ukurekura amahirwe yawe cyangwa se igitekerezo cyiza wari ufite. Mbere yuko njya ku musozo cyangwa se ngenda ngana ku musozo, ndakwibutsa kubanza ugakanda subscribe hano kuri Geto Challenge TV kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana mu biganiro byacu bya buri munsi kabisa, ibintu bikomeze kuba byagenda neza cyane. Urakanda subscribe, then nimba hari inzozi ujya urota ukifuza kuba wamenya icyo zishatse kuba zavuga, ujye muri comment unyandikire, kandi nibutse ko ugomba no gukanda like kugira ngo ibintu bikomeze kuba byagenda neza cyane. Reka ngende ngana ku musozo mbahereza inama zigiye zitandukanye. Irinde guhubuka. Mbere yo guhubuka, ibuka ko inzozi za buri muntu zishingira ku buzima arimo cyangwa se ku buzima aba abayemo. Agerageza kwibaza uko wiyumva nyuma yo kurota izi nzozi. Niba izi nzozi ziba zagusigiye umutima uremerewe, ushobora gufata umwanya wo kuba wasenga. Ikindi ukaba wakitekerezaho neza cyane cyangwa se wabona bikenewe cyane ugahita ugisha inama Aizo. Njyewe mba mpari ngo mbafashe ibintu byose bikomeze kuba byagenda neza cyane. Rero ni nako ndi kugenda ngana ku musozo, nshimira buri umwe tuba twabanye muri kino kiganiro guhera gitangiye kugeza ahangaha kiba kirangiriye. Muraba agaciro cyane. Njyewe ndi Aizo, umuhungu wanyu mukunda kandi mukanemera cyane, inshuti y'abadamu ndetse n'abakobwa. Reka duhuta, ndabakunda cyane. Hasta la vista.